mukomeje gutega amatwi radio Ijwi rya Amerika. Turabasuhuje nshuti mwese muduteze amatwi tubahikaze mu makuru yacu ya mu gitondo kuri iki cyumweru hano i Washington DC muri kumwe nanjye Edi Rwema. Amakuru yacu turayahera kuyo hirya no hino ku isi, nyuma turaza gukomereza ku kiganiro ejo mutegurirwa n'urubyiruko rwo mu Rwanda, naho guhera isa 12 ni ikiganiro dusangira ijambo nk'uko bisanzwe buri cyumweru. Amakuru yacu tuyahere ku makuru avugwa hirya no hino ku isi. Polisi muri Kenya ikomeje iperereza ku cyateje inkongi y'umuriro yibasiye icumbi ry'abana b'abanyeshuri biga bacumbikirwa mu kigo cy'ishuri ry'ibanze rya Hillside and Arasha riri mu mujyi wa Nyeri mu gihugu cya Kenya. Iyo mpanuka yahitanye abanyeshuri b'abahungu 18. Imiryango y'ababuze ababo ikomeje gutegereza kumenya impamvu y'uwo muriro. Iryo cumbi ryarimo abanyeshuri 150. Mu kiganiro n'itangazamakuru, umuvugizi wa leta Isaac Mwaura yavuze ko igihugu cyahuye na kaga. Abanyeshuri biga muri iryo shuri bari hagati y'imyaka 9 na 13. Mwaura yagize ati birababaje rwose ko igihugu kibura abanyakenya benshi kandi bari bafite ibyiringiro kuri ejo hazaza. Imitima yacu iraremereye. Naho Vice President wa Kenya Rigathi Gachagua yavuze ko kugeza mu ijoro ryo kuwa gatanu bari bataramenya irengero ry'abandi banyeshuri 70. Nyuma ariko Mwaura yaje kwemeza ko 20 muri abo bamaze kuboneka. President William Ruto yashyizeho icyunamo cy'iminsi 3 uhereye ku wa mbere, nyuma y'ibyo yise ko ari amahano adasanzwe. Yavuze ko ababajwe n'ayo makuba yagwiriye igihugu, maze yizeza ko ababigizemo uruhare cyangwa abagaragaje uburangare bazabiryozwa. Abaturage batuye mu mijyi yegereye umurwa mukuru wa Sudan Khartoum bakomeje guhunga ku bwinshi kubera imirwano ikaze hagati y'ingabo za leta n'iz'umutwe wa Rapid Support Forces RSF zirwanya ubutegetsi. Ni nyuma yuko abarwanyi ba RSF batangiye kugaba ibitero ku kigo cya gisirikare cya Hatab kiri mu majyaruguru ya Khartoum. Guhera mu kwezi kwa kane umwaka ushize, ingabo za leta ziyobowe na Abdel Fattah al-Burhani ziri mu ntambara n'abarwanyi ba RSF bayobowe na Mohamed Hamdan Dagalo wigeze kuba yungirije generali al-Burhani. Ni intambara imaze guhitana ibihumbi by'abaturage inakura abarenga miliyoni mu byabo. Umwe mu babyiboneye yavuze ko guhera mu gitondo cyo kuri wa gatandatu ingabo z'igihugu zakomeje kurasa ku barwanyi ba RSF zikoresheje imbunda za rutura n'indege z'intambara. Abahanga bawo ni kuri wa gatanu basabye ko hashyirwaho umutwe wa gisirikare udafite aho ubogamiye wafasha kurindira umutekano abasivili bakuwe mu byabo. Radio Ijwi rya Amerika ivugira i Washington DC mu kirundi ni Kinyarwanda. Umujyi wa Bujumbura mu Burundi uza kwisonga mu mijyi n'intara zifite abanyeshuri batsindwa cyane ibizamini bya leta. Benshi babigereka ku bucucike mu mashuri. Intara ya Karusi niyo iza ku mwanya wa mbere mu kugira abanyeshuri batsinda. Inkuru y'umunyamakuru Thierry Vendayishimiye uri i Kigali mu Rwanda. Muri uyu mwaka intara zabaye iza mbere mu kuronka umwimbu mwiza ni intara za Ruguru zirimo Karusi, Makamba, Muyinga na Ruyigi. Intara ya Karusi niyo yabaye iya mbere ku manota 97 n'ibice 16% mu kibazo cya leta gitanga uburenganzira bwo kubandanya inyigisho z'inyuma y'ishure shingiro. Igisagara cya Bujumbura nico kiri mu kibanza cya nyuma muri ico kibazo ku manota 67 n'ibice 53%. No mu mwaka uheze igisagara cya Bujumbura cyafashe kibanza
chanyuma. Ijwi ry'Amerika yashatse kumenya igituma intara za ruguru arizo zikunze kuza imbere ku banyeshuri batora cyane ikibazo cya leta na intara zegereye gisagara cha Bujumbura ndetse n'ico gisagara bikaza mu myanya ya nyuma maze tuvugisha umwarimu yigisha muri ayo mashuri uyu twavuganye yigisha mu ntara imwe yo mu buseruko bw'u Burundi avuga ko guhera ku ntara ya Karusi iza mu kibanza cya mbere mu kumenyesha abanyeshuri benshi ari uko baba bafise abanyeshuri bake ugereranije n'amashuri yo mu gisagara Uyu mwarimu asigura kuko abana baba benshi mu ishuri hari amahigwe batakaza bikabaviramo kuronga umwimbu muke. Atanga karoriro ko mu gisagara cha Bujumbura ko ariho hari hakwiye kuboneka umwimbu ushimishije kuko abanyeshuri baba bafise amahigwe yo kwiga kurusha abana baba mu bice bya ruguru kuko benshi bataronka nuko basubiramwo ibyigwa kubera amatara henshi atarahashikira. Asigura ko ibitigiri byinshi by'abana biga mu gisagara cha Bujumbura ariyo ntandaro yo kuyoberwa ariko nasiga inyuma ko mu gisagara habayo byinshi bisamaza abahaba barimo n'abanyeshuri Bujumbura ni yanyuma nabonye ni benshi kandi benshi anyamaza byinshi Mu banyeshuri bakoze ikibazo cya leta bita concours national bo mu mwaka w'icenda habangana n'ibihumbi 79 n'amajana 887 muri abo abagera ku bihumbi 16,997 nibo bayobewe nk'uko byatangajwe n'ubushikiranganje bw'indero n'ubushakashatsi muri indwi duhejeje amanota yafatiwe ko kubamenye ni 64 ku majana 2 ni ukuvuga 32 ku ijana ku bazoja kwiga mu mashuri y'amakomine abegereye naho ku bazoja kwiga mu mashuri biga babamo y'uburaro hafatiwe ku manota 101 ku majana 2 ni ukuvuga amanota 55.5 ku ijana umushikiranganje François Havyarimana atwara ubushikiranganje bw'indero n'ubushakashatsi yatangaje ko abanyeshuri bamenye ku rugero rwa 79 n'8 ku ijana ku bitigiri by'abakoze ico kibazo anavuga ko hari amashuri yongerewe azokwakira abanyeshuri bo mu ndaro ni ukuvuga yuko abanyeshuri bamenye ku rugero rw'ibice bingana 79 n'uduce 8 kwijana abo rero bayobewe barashobora kuza kwiyandikisha muri ya mashure y'imyuga twita ma centre d'enseignement des métiers canke bagasaba ibibanza byo kudubura tukomenyesha yuko muri uyu mwaka w'ishure tugiye gutangura mu banyeshure tuzokwakira mu mashure y'uburaro iyongeye ko abanyeshure ibihumbi 5 naho ku banyeshure bava mu bwoko bw'abatwa bakoze ico kibazo cya leta ubwo bushikiranganje bwatangaje ko washoboye gushikana amanota 32 ku ijana yemerewe kuja mu mashure y'uburaro mu gihugu hose mu gihe kubandi uzoja mu mashure y'uburaro ategerezwa kuba afise amanota 55.5 ku ijana ibitigiri by'abatwa bose bakoze ico kibazo mu gihugu hose bangana n'ijana na 75 muri bo 124 akaba aribo bashoboye kumenya umushikiranganje amenyesha ko badashoboye kuja ku mashure y'uburaro naho bo baba afise ayo manota bemerewe kuja mu mashure y'amakomine n'ahandi habegereye abanyeshure babatwa bashoboye gutora ico kibazo cha concours bose bafise uburenganzira bwo kuja mu mashure y'indaro no kuvuga umunyeshure w'umutwa ashobora kuba yaronse n'imiburiburi 68 ku majana 2 afise uburenganzira bwo kuja mu mashure y'uburaro komine yabaye ya nyuma mu makomine yose agize igihugu ni komine Ntahangwa yo mu gisagara cha Bujumbura aho yarose amanota 60.66 ku ijana mu Burundi umwaka w'ishure w'ibihumbi 2024 ushira w'ibihumbi 2025 ukaba uzotangura kwigenekerezo rya 16 ukwezi kw'icenda uyu mwaka w'ibihumbi 2024 uko byatangajwe n'ubushikiranganje bw'indero n'ubushakashatsi Thierry Vendayishimiye Ijwi ry'Amerika Kigali mukomeje kumva radio Ijwi ry'Amerika ivugira i Washington DC mu kirundi no mu kinyarwanda nshuti zacu ubu tugeze mu mwanya w'ikiganiro ejo dutegurirwa n'urubyiruko rwo mu Rwanda Amahoro y'Imana abe kuri mwese mukomeje gukurikira gahunda za radio Ijwi rya Amerika yumvikanira ku murongo w'ijana na kane n'ibice bitatu FM. Jya muri kumva kuri mikro Ndikaremeye Patrick mbaha ikaze.
urwego rw'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro ni rumwe mu zigira uruhare rukomeye mu iterambere ry'ubukungu bw'igihugu binyuze mu guhanga imirimo, kwinjiza amadovize n'ibindi byongerera umusaruro w'igihugu. Nubwo urwego rw'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro rugira uruhare runini mu gufasha leta guhanga imirimo no kongera umusaruro mbumbe w'igihugu, ni rumwe mu zivugwaho ibibazo bitandukanye nko kuba abakora mu birombe badahabwa ubwishingizi bw'ubuzima, dore ko akazi bakora kaba kanateye inkeke mu kubura ubuzima kuri bamwe bitewe no kugwirwa n'inkangu, bityo bikaba byanakurura impfu za hato na hato cyangwa se ubumuga bugiye butandukanye. Ese abagenzuzi b'umurimo bavuga iki kuri iki kibazo cy'abakora mu birombe badahabwa ubwishingizi bw'ubuzima? Ese itegeko rivuga iki ku burenganzira bw'abakozi? Munyemerere nakire mugenzi wanjye Nkuru Nziza Pacifique atugezeho byinshi kuri ingingo. Nimujye kure inyakira amajwi zanyu. Ni ku musozi uhanamye uherereye mu mbibi z'akarere ka Gicumbi na Rulindo, ahazwi nko mu kabuga ka Muriza. Urusaku mwumva ni urwacukurwa amabuye asanzwe akoreshwa mu bwubatsi ndetse n'imicanga. Ni ubucukuzi buzwi nka gakondo, akenshi bukorwa bisa no kwiyiba ndetse ugasanga ababukora nta bwishingizi bafite. Aha abo tuhasanze barakomoza ku ngaruka ubu bucukuzi bubagiraho. Bakoraga nk'abantu bashakisha nta bwishingizi twari dufite. Ingaruka ni uko umuntu nyine nk'iyo ahuye n'ikibazo nk'icyo cy'urupfu, umuryango usigara n'ubundi usa naho usigaye mu kaga. Harakoze ibyabaye se? Mwe byarahabaye henshi cyane. Ubwo ni nkangahe? Nk'ibintu nka bine byabayemo. Hano hamwe hapfuye abantu batatu, ahandi hapfuye umwe, n'ahandi hapfuye babiri. Buri wese iyo upfuye ugora umuryango nta kindi ugora. Kuko wabona nyir'ikinombe nta cyo bimurebaho, urahamba ugashyingura nk'ikimunyo nyine. Umuntu wenda wamutuma nk'umucanga cyangwa amabuye ntajye mu kinombe kishingiwe, agareba ahantu yajya kwibogeka ngo uwo munsi arebe ko yarariye, yagira umwaka kikamufatiramo. Ku buryo mbese n'umuryango ubura n'utwo kwiyagiza, cyo ugasiga umuryango mu bibazo. Ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro mu Rwanda bumaze imyaka ikabakaba 90 ari nako bwagiye buvugururwa buva muri gakondo bugakoresha imashini n'irindi koranabuhanga, akaba ari nabwo ngo butanga umutekano mu kazi. Mu Rwanda mu mwaka w'2017 ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro bwinjije miliyoni 376 z'amadolari, muri 2020 bwinjiza miliyoni 800 na miliyari imwe n'igice y'amadolari nk'intego Rwanda mfite muri 2024. Bamwe mu bakora mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro mu karere ka Gicumbi bavuga ko bwabahinduriye imibereho mu nkingi zitandukanye muri ubu buryo. Njyaga gukora urumva ntanze nagiraga inzu nayikuye muri ubu gukora zogura isambu 400. Mbasha kurira abanyeshuri, mfite abanyeshuri babiri ngirira segonderi, icya kabiri bakabaho neza, nanjye nkabaho nkabateganya n'utundi kuri konte ejo hazaza. Nina niko kugira ngo nzabashe kugira ngo ngire icyo nigezaho ntagifite za mbaraga zo gukora amabuye y'agaciro. Kuva nagiramo nabashije kubaka inzu, mbona ibitunze umuryango wanjye ndetse nguramo na n'umurimo kose mbasha gutanga na mituweli. Hari abakora mu birombe batangirwa ubwishingizi kuko ngo akazi kabo gakunze guhura n'impanuka zitandukanye, bagahamya ko kwishingirwa bibafatiye umumaro ukomeye bo kimwe n'imiryango yabo. Ubundi ifite ubwishingizi iyo ugize ikibazo umuryango usigaye barawureba. Ni ubuhe bwishingizi muvuga mufite yarufo? Radiant. Twebwe ko dufasha nuko tuba tuzi ko igihe turi mu kazi iteka ryose turi ikibazo, bose yavugana n'umushinga wabo twishinganishijemo, hanyuma ibyacu bigakemuka neza, basigaye bakaba babaho neza. Mubona kwishingirwa nk'abakora mu kirombe bibafitiye mu maruki? Ubwishingizi cyo budufasha iyo ugize impanuka mu kazi, urebye muri kino kinombe haba harimo abakuru b'imiryango, hari ibintu byinshi ubusabwa. Ubusabwa gutanga ibitunga umuryango, usabwa mitiweli. Ubwo rero iyo ufite ubwishingizi mu kazi kawe ukora, nyine urabyumva, iyo ugize impanuka wenda ugapfa, bwa bwishingizi uraza bukarundarunda abasigaye bukareba icyo bwaba genera. Kamara k'ubwishingizi nkatwe nk'abakozi budufata ko wagiye ikibazo yabona uko avuzwa, cyangwa se wagiye ikibazo cyo gupfa yabona uko umuryango wose ufashwe neza. Umuntu wari uhagarariye urugo rutunze akaba atapfa ngo abe yapfa ubusa, kandi natwe turabibona ko ntaka kazi kacu dukora ni akazi k'imvune, ni akazi kabamo impanuka, ntabwo wapfa kukajyamo udafite ubwishingizi. Umwe mu bafite ikirombe gicukurwamo amabuye biri amahire Baritazari avuga ko nk'umukoresha yumva agaciro ko gushinganisha abakozi kubwiza impamvu yitsaho, anafite inama agira abagenzi be. Nk'igihe cy'impanuka
iyo kibaye ubwishingizi buramugoboka mu bumuga bwe ndetse n'igihe yabayitabye imana umuryango ntago busigaye amara amaso by'ukuri ibintu by'ubwishingizi ntago bihenze urugero n'umuhungu wacu n'uba amatungo dusigaye tuyishingira ubuze wakwishingira amatungo ntwishingira umuntu kandi nabari we uri kwinjiza inyungu z'urugo ndetse n'inyungu za leta cyangwa n'inyungu z'umuryango ubwo urumva ko ubwishingizi rwose ni ngombwa kandi abantu bakagombye kubuhugurirwa bakamenya neza akamaro kabwo inama natanga rwose ku bantu badatanga ubwishingizi ubwishingizi ni ikintu kikugoboka kigafasha umuryango wugize ikibazo ibyago bishobora kumugwaho cyangwa bikamubirira akirwariza ukabona ibyo yahereye atangira akora byose bishiriye kuri wa muntu ukabona rwose igihe yatangiriye akora yakoreye ubusa umugenzuzi w'umurimo mu karere ka Gicumbi Karanganwa Jean Bosco avuga ko amabwiriza asobanutse kandi ko bagenzura kenshi bagatanga n'umuburo bityo ko nubwo kwigisha ari uguhozaho ntihirengagizwa n'ibihano tuvuga akora mu birombe biragomba kuba yambaye inkweto zabugenewe akaba yambaye ingofero yabugenewe ku buryo nimba cukura amabuye ishobora kumanuka ntirikubite mu mutwe ariko afite protection ari imyenda yambaye ari inkweto yambaye ari namaga yambaye ku ntoke cuti rero bakunze ibikiganiro ejo mutubwire ese mwe aho mutuye abakora mu birombe bahabwa ubwishingizi bw'ubuzima mutwandikire munyuze kuri nimero yacu ariyo 0770 5 8 11 cyangwa se 0780 82 0 8 32 32 mugiye kandi murimo murohereza ibitekerezo byanyu reka twumve agace ka 32 k'ikinamico tambagira utekanye Kana tengisa kurira inzira ku murima Patrick na Zahaba babwira ko nta muntu gwe wabo wakwemera kuzigatako kubera urwango babanga. Ana Maria nawe yishimira kuba yarashyize akabwira Dorcas ibyihohoterwa bakorerwaga na nkuru nziza nyuma y'imyaka myinshi yarabuze ahahera bivuga. Ubu bimeze bite ni mukurikira umukino. Ariko je wapime nurangiza wa chama. Nitondesha ariko dutuma duhe ibintu birimo amafuta. Dore na no ngiye kunjijisha. Ubungu mugakanga ya kweri du. Uratuma nsubira muka. Ewe. Babuzo batuma baragutuma. Wundi se sha. Ubwo we kwiga bikumara iki? Niba udashobora kubara vuba vuba ugurumva ni ibiki wiga wa. Ewane vye. Minanzi byacha muna jidebre kabise. Ni ukomeza kunyiza. Masaha yo kwinjira muri class akagira. Jewe eh abamwanye mere kunyishura mutani pati azo. Hakuna bicho akunegosia kabise. Ndabikora nabikora. Ariko si bunzure mu bikinkuru nzima. Twagize imana uyu mwana za kudupimira akoresheje metero. Wagize ngo iyunza ni rubarateri nambwe nari kubyemera. Oya pe, umva nakubeshye rwose naga ibyo nigeze mbyitaho. Njye icyo nashakaga n'upimiyo sama. Noneho kamenye utakugiye kugura uko bungana? Nanjye nkamenye ngiye guhekenya. Gusa ni hanini. Wabonye? Genda hakunze kabisa. Hazuri sana. Hazuri. Ubona sega nje sinjya mbere. Uru rubingo nzahita ndutemagura nduvaneho. Ubundi mapanga ibico kuhakora. Urunzi. Ibyo ubushoferi ubundi mbiteri shot. Iyi kazi iri kuba makali. Dore ngiri byanyu. Uburebure ni ukuvuga ngo ni 25. Okay. Ubugari inakuwa 30. Yego sha. Munipatie pesa zangu niende basa. Kazi naisha. Pandu sakanga. Torachira. Fata franga. Tenda koma. Asante sana vie. Maana kipa sene na mimi itakuwa yangu guys. Siku moja ya zao. Ubundi ikabia muka pa kome duma. Ubundi ni ya muru nzisi. No hiwa ya damas. Mama na mie kesho itakuwa yangu. Seba wache chocho ariko ajugaba nyibyo bigambo urwana rwawe umva nengo fata nza kumena gora twanza runo cyangwa cyangwa bara kirozi hanyuma si wa mugani wo mwana murunzi icyango ngo akisambo akibonye kubyo twata twandikiranye ndagifite rwose ariko nacyo kugiga byambijije cyuya naye naragihize narakibuse none usinzwe ku munsi umwe nicaye nuko cyuje ubwenge nyuma Nibuka ko umunsi nirukanye cyagikobwa cyamushiki wanjye hani wanjye nahise nyeka ko gishobora kumpara cyangwa cy'ubutaka urumva kigatwara cyangwa cy'isambu yose feri ya mbere nahise ngenda mitagisha noneho kubera ko nabikoze nasinze yesi nibuka gahona gihisha
none si sabu cyakungurisha ngo nishure si yawe nkurunzi none umva ko bavuga nahita nkwirenza nkoresheje ibiganza byanjye ubundi ngamba ku mpaka ngasubira wacu ariko se Udashinyika Isambu nubwo ari ya mushiki wanjye nyina w'uwo mwana nyine ariko yanditse mu mazina yanjye kandi mushiki wanjye yarapfuye ubwo se urumva hatari yanjye ari hehe apo biroroshye noneho uzi ko se ko bavuga ko ubutaka butaka wanditse hatari ubwawe sasa uwo mwana ntacyo avuze navuze se ahubwo reka nsimbuke njye mu kazi kuko hari ibicuruzwa nkeneye kwambukana umupaka ubwo je nimbona umukiriya nzamuzana uzaba ufite icyo cyangombwa kugira ngo uhite ukimereza ubwo nanjye ntangire inzira zihererekanya mutungo sibyo urunzi uranze umvuye mu nzara ndakanyagwa ukuri ku imana pe kwari ugiye kunsigamo imvunera uzi ko nari narabaye kabwera neza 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 kubera ideni ryawe ari wowe se noneho nasubira ku iseta nkajya gukanika ntacyo nikanga pe uyisambu ya mushiki wanjye irango ubutse ndakanyagwa ubu yadapfa nari kubuwane none zicane Nire akiraga ko madore nari nkuzanye n'umugati ndumva ntabyo nshaka Patrick bisubize yo rukose oya uko byagenda kose ni waba utarye ngo bishoboke akira ubanze umwe mboni kujya kwiga sibyo oya yewe kuki nkubwira nti wumva ari kubundi ariko subundi nire urarwaye wapi nuko maze iminsi gusa numva namize neza none si waje nkagwirikiza kwa muganga nire ndeka ariko erega ujye umenya ko tubanuye nka mama wanjye nanjye nkaba nka papa wawe nutambwira ikibazo wagize se urumva nazamenya ngufasha ni koko uyu nawe alo dutamize ni byiza ko watinze kuza mu kazi munyihanganiye nanone ntabwo nzi ndumva ntameze neza karabaye ariko ibi ni ibiki uri munsi ntabwo uza niko nire ibyo utangiye kwigira ni ibiki koko nutadasumva biri bugende gute mu kazi niko uje bibe ukuntu ufite poste karishye cyangwa ashaka umaze kurengwa kubera ukuntu ngenda nkongeza umushahara uko nishaki ibyo nakorera buri mukozi wese mbabarira cyane winyurira kandi niba wumva ushaka kunyirukana nk'uko wirukanye Debora kuri inshuro simbitinye ngo iki subiramo numve kubwanjye ngize amahirwe rwose nabona unsimbura kuko kazi nkoresha rwose namaze kukarambirwa kabisa mbabarira mukobwa mwiza nakoreshwaga n'uburakari n'uburakari cyangwa no kwikunda uburakari butuma utumva ko umuntu ari nkundi se n'uburakari iki utekereza ko ndi igiti kuko wamfashe n'igikoresho cyawe rero urumva ko nari umuntu ushobora kurwara niye parado rwose impamvu ni uko urabizi ko ufite byinshi ushinzwe muri kampani yanjye iyo wasibye rero byinshi birangirika mbo ngahitegure nze nkujyane kwa muganga bakurebera icyo urwaye aho kuryama nta mafaranga mfite kuko nubwo umpemba menshi ariko mfite na byinshi nyakoresha ntacyo ndakwishyurira rwose ntufite ubwishingizi se yego ndabufite Patrick uretse kugenda nawe tuguhe lifuti tukugeze ku mupaka nta lifuti yanyu nshaka nire n'uriya rugabo nararwanze mba numva nashaka no kubona mama wa mufuka ujya ujyana guhingura ihe ntawubonye mu gikoni se hashwi kandi ejo njya guhinga hari imyumbati Christine yanyemereye kumpa nagiraga ngo mbone icyo nyitahanamo none si ugiye gusubira guhinga doruka wabiretse nkigira ko uwo mwuga atari uwawe umwana wanjye uragira ngo ejo uzajye mu kizamini usa nabi koko ndakaraba nkihumura mama sigara wita kuri ako gahene koperative yaguhaye uzaba ujyayo cyangwa wibagiwe ko umunsi w'ikizamini ari ejo ngahita ngusubiza isuka yawe niki se kandi mwana wanjye ma maze iminsi ntekereza ku bintu wambwiye papa nkamurakarira nkongera nkigarura ugacya numva namwanze nkongera nkigarura ariko uko ngenda mbitekerezaho nsanga atari uwo kujugunywa ahubwo ari uwo gufashwa nanze kukubaza icyo ubitekerezaho umwana wanjye ndavuga ntereka ngo uhe umwanya ubanze ubitekerezeho mama kera nkiga muri segonderi hari umwarimu wajya kutubwira ngo abantu bakomereka kwinshi ngo kandi mu bikomere byabo bakitwara bitandukanye ibyo rero nabyibutse bituma numva mbabareye papa nk'uko umwana wanjye nkunda umutima ugira narakwibyariye shenge rero kugira ngo twereke papa ko yibeshye tugomba gukora uko dushoboye tukiteza imbere akabona ko umugabo cyangwa umwana w'umuhungu atari bo bonyine bazamura iterambere ry'urugo azabibonera hese
uheruka kumubona muri uru rugo amagambo y'abanyagatako se ntoyazi ubusugira ngo buryo iratamenye inkuru y'uko koperative yaguhaye indi hene nyuma y'uko iyo wari ufite ahise we akayishira uwo mugore wo mu kabari yinjiye ariko noneho niba nzayizirika hehe niba nzajya nirirwa nyiragiye nakwinjira mu nzu nkayinjirana umva sinzi icyo nzakora kugira ngo nyirinde pe kandi ikindi mama singomba guterera iyo uriya musaza ngo ni Damas nzamushaka twibonanire imbona nk'ubone mwishura amafaranga yose papa muri mareke kumutesha umutwe egoko mbabarira muko uriya mugabo wamuhinguka mu maso ute ntiyakwirenza yihorera kuko wamukwepye ibyo biramureba ahubwo bitaritse nzamushaka tubonane Karabaye ariko ugume n'imodoka wambwira ikinire agatsindi te gukurura wisi ubwo kubabajwe n'imodoka namenaho kubabazwa n'ubuzima bwanjye wangize wa mugome we ubundi se mu by'ukuri ubabajwe n'iki niwe wa mbere utwise cyangwa niwe wa mbere wanduye sida ni iki kiri kukuriza mu by'ukuri afure wambabere ukareka kunsonga koko kandi ntiwakureka gukomeza kumbwira amagambo acengura nk'ayo bikunaniye agareka imodoka yawe mvuga tuza rwose mbabareye niba hari ijambo ritari ryiza nakubwiye sibyo simpagarika imodoka kuko se nagusiga ku nzira ndabibona ko ufite ibibazo ariko ceceka tuganire hanyuma tunagishakira umuti ariko ubwo numva umuti ari uwe muri ibyo byose wasanga urudizi ndawanyanduje warunuka usanga uruta umubabaro niyo umuvandimwe wanjye nareraga mfatiraho icyitegererezo nyagasani we kuki ntatekereje uburyo ryamara n'abagogo bose ugiye guhagaze ngo nitinde kuko ndavuyeho ubu se ko nemeye gutanga umubiri wanjye ndatanga ubwenge bwanjye ngo nkunde mpabwe akazi bimariye ikigongomana nire abarekera kuvuza induru rwose ndagusaba erega nanjye nyongereye ibibazo ntugire ngo utabona acecetse ngo wumve ko ngiye kwirengera ibibazo byawe byose asuwezi nutabyirengera urakora iki se ujye kunyica wishatse ndabona yimenyereye mva mbese imyaka n'imyanya ubwo none mana nawe uzayimenyera humura ibyo wigira ni ibya buri wese ukimenya ko yanduye ariko uko iminsi ishira ugenda wikira ukarushaho gushisha kandi utakuyakira nabwo isuka yisezera ubwo rero nawe amahitamo ni ayawe uri inyamaswa gusa nta kindi nakubwira ubusinda ndaherekeza imana yanjye ubuzima bwanjye se bwo ceceka nire ntihangane tuganire turebe ko ari ubufasha naguha si byo ikibazo uhuye nacyo kandi kiragusaba kutaba umunyantege nke urumva komera ubundi nkubwire uko tubigenza ngaho mbwira wa mwanya wawe se ngaho mbwira wa mugani wawe se ubundi ndarira ngo bitange iki impamvu ubona ajya ndi mutaraga kandi nsa neza nta yindi ni uko mfata imiti neza mbayeho neza yewe nta n'uwandeba ngo mbone ubwo bwandu bwaciye igikuba muri ino modoka niyo nama ya mbere nawe nakugira sibyo ahubwo mbwire tunyure ku kigo nderabuzima baguha imiti uhita uyitangira urebe ko ubwo bushongore bwawe ahubwo butiyongera ubushongore ariko hose umuntu aba igishongore atatwite icyo se kandi nacyo kigiye kuba ikibazo kitaba ikibazo se ntugiye kungira umubyeyi nawe ngifite musaza wanjye ndera se nzabishobora koko nzabishobora rwose nzarera uruhinja ndere na musaza wanjye nasigiwe n'ababyeyi mbishobore koko nimba inda kandi ari ikibazo hari umuntu n'inshuti yanjye ushobora kuyidukuriramo kabisa nawe tubanze tumunyereho utaba umeze neza se kandi byose ubikemuye cyangwa urabanza ujye mu rugo uryame ubitekerezaho neza witonze dorukasi we genda urarokotse wowe nawe yumva inama zanjye zipfuye ukishinga akarimi keza ka bose w'umunyamafuto uburira mu myotsi nkanjye arufe urampemukiye
Sina gandwe n'ubasha urumfite aho kuko ngashyira ubuzima bwanjye mu kaga. Ayiwe ni rere mu gahinda gakomeye ibi bibazo sazabyitwara mate mw'abantu mwe Nkurunziza nawe arashyize avuye mideni rya Damas ahisambuye mushiki wagurishije n'izamuhagama ntuzacikwe n'igice cy'ubutaha Juti moduteza yombi masegonda make turaba tugeze ku isa ya saa 12 umwanya mukurikira ikiganiro dusangira ijambo tubagezaho buri cyumweru mwakoze kubana natwe kuri mikro mwari kumwe na